Maze kugera muri Egiputa, ubuzima bumaze guhinduka. Muka Potifara tundutira umugabo wanjye turyamane. Yosefu ahura n'ihurizo ati ku ruhande rumwe n'ishema kuryamana n'umugore w'umwami, ku rundi ruhande sinababaza Imana reka niziri kumukanda mu nda. Imana biryo wiziritse, biryo wiziritse umukanda munda, biryo wiziritse umukanda munda. Imana njya mabwira biryo wiziritse umukanda munda. Oh, ngwe kamera gasenga, biryo wiziritse umukanda munda. Akajya mu butayu, biryo wiziritse umukanda munda. Akayinambaho, Imana njya mabwira biryo wiziritse umukanda munda. Kamesha kinabe denego barabafunga bazira Imana, bageze ibwami babaha byose umugore mwiza ibyo kurya byose babashyira imbere. Ati nitwa tukisha Imana, muzani ibishyimbo kandi turababagabo nyabagabo. Ibiryo by'ibwami bitumaze habahanzi, banze kwizirika umukanda munda. Ibiryo by'ibwami bitumaze habanyemano, banze kwizirika umukanda munda. Ibiryo by'ibwami bitumaze habavuga butumwa, banze kwizirika umukanda munda. Umugabo nyamugabo natinya urugamba, umugabo nyamugabo urugamba rugumaho. Umugabo wasenze Imana ngo iyo umugore atabyaye ntabwo amuharika, arakomeza agasenga urugamba rugumaho. Umugabo nyamugabo natinya urugamba, umugabo nyamugabo urugamba rugumaho. Umugore wasenze Imana yanamiranywe n'umugabo ntajya mu nzarati, arakomeza agasenga urugamba rugumaho. Umugabo nyamugabo natinya urugamba, umugabo nyamugabo urugamba rugumaho. Umukobwa wasenze Imana ntatanga amafaranga ngo aragure urukundo, arakomeza agasenga urugamba rugumaho. Umugabo nyamugabo natinya urugamba, umugabo nyamugabo urugamba rugumaho. Ndamwemera Yesu, uyu mugabo Yesu ndamwemera.